Kiramara umwaka wose kitanyishyura, kigira ngo inzu yanjye sinda ndayifunze. Noneho nze kureba abantu kiri bwajye. Yewe we, zituwezi ko zifunze ragabigira nti kandi nshaka ahantu nakiherera rwose. Ndumva bikomeje kugora, kandi nshaka ahantu niherera rwose. Ndeba ahantu kiri bwaze kurara. Ngize Imana ndakubonye. Ndiro, ninde wafunze toilette ko mbona zifunze? Ikibazo dufitanye, umaze umwaka wose utari wanyishyura inzu yanjye. Ndiro, kwishyura ni ikibazo, uburyo ufunga toilette? Basi mfungurira nk'iminota 2 yonyine, ntabwo ndi butinde. Reka reka, imbabazi ziba kwa muganga ariho ujya. Wafunze n'inzu, ibi ni ibiki koko? Wafunze n'inzu Yawe se? Ayanjye, ariko ndayikodesha. Ariko ayawe we yashizemo. Nubwo yaba yashizemo se, nta kuntu wanyongeza kuko nsanzwe njya guhengeye? Basi baba mfungure toilette, mfungura toilette, ibindi turabivugana mvuye baba. Guha amasaha 3, uraba utari wanzanira amafaranga y'inzu, ndata nkwa préavis yihuta. Mbabarira basi ufungurire toilette muri ayo masaha 3 maye, mbanze nkora ibikomeye, noneho amafaranga yawe nyahige nakoresha. Mbabarira rwose. Kuba nakubariye amasaha 3, inze nsanga. Ariko se Landiro, unsiganye no muduka kweri? Basi mbara ufungure toilette nkwereke utuntu mbanza nikorera. Gusa barandiro dibi iminsi nta n'impuhwe bagira. Ndumva umuntu arapfuye, kaze nshaka ahantu njya kwiherera rwose, niyo haba ku gasozi rwose kambanze. Birakoze. Noneho ndazibamba nzerekeza hera. Ese mwana, turabyita uzi ko umuyamenye? Gukora amafaranga yanjye utanyishyura. Ariko mwana, uzi ko mvishije amaraso? Reba ukuntu ngize. Ni ngombwa ngo unkure amenyo umvishe amaraso bigeze aha? Ndimo ndakubenza, ubutaha rero nayasigaye nzayakura. Uzi ko abantu b'iyi minsi barakaye we? Urabona ukuntu kinkuriye mwamenyo kwe n'ikijigo umukenya mbinenya muyaga. Ubu se koko baragira vuba bave muri wese ryari ko nshaka kwigiramo koko? Urabona se rero udashaka kujya muri toilette? Ubu twese twazinze tugira ngo tujye muri toilette. Hano byagenze bite? Ushaka kudatanga muri toilette? Mvane waretse nkabanza muzi ukuntu nkubwe na landlord yamfungiye ahantu hose, na toilette yayifunze. Babarira mbanzemo. Wagitipe, ushaka kudutanga se? Mva ndi kunyanganira, birakunaniza ukuntu numva nkubwe. Ngiri mundeke nigire. Ni mundeke ariko nigire. Kure nigiremo. Twari twakubwiye wa mugabo. Mva twumvikane, muri mwe niwe ndi ufunguye uno muryango. Akuse mwe bicucu mwe, murana ndi gukina namwe, ninde ufunguye uno muryango? Afandi, dore ni iki ngiki cyafunguye. Nibyo koko niwe uhafunguye? Cyane rwose, ntubyirebera se? Mwana, murananze koko ngo pfe. Ndoze ngupfukama hasi. Ndi nimbyanga se urandasha? Kumbwira ngo pfukama, ntabwo napfukama, ariko uzi iki n'ikindi kumpfukamisha biraza kukugora. Biraza kungora, ushatse kuvuga ngo nta kintu nakora. Uravuze ngo biraza kungora, ushatse kuvuga ngo unyise imbwa, nta kintu nshoboye. Iyi nta nubwo nize, iyi ntabwo nize. Warize? Iyi ntabwo nize. Warize? Iyi ndi ikigodo. Oya. Nta kintu nshoboye, nta kose nakoze, iyi nta nubwo nigeze niga. Warize? Yego. Warize? Iyi ndi igicucu. Oya. Ndi igicucu. Oya, Nta ntabwo uri kintu igicucu, nshoboye. Ntabwo nigeze wambariye niga. ubusa. Nta kose nakoze. Wambaye- Ndavuze ngo dupfukama hasi. Wabyanga yaba. Akosha baba bakunyuze isaso mu mutwe. Fani, turetse amagambo menshi n'ubugoryi, urabona ryaba ryaranyuzemo nk'abandi hano nkora iki? Ushatse kuvuga ngo ndi ikigoryi, wahereye karunuka none. Okay, akanyuze gura.